uyu mugoroba itore ndamutsa ryarabiye ryabategura igice cy'akabiri cy'umukino witwa nta uramiriza mu gihemu wanditswe na kubwa Imana Seraphine unonosorwa n'itorero ndamutsa iminsi yaragiye icuma abahemutse banezererwa mu byo bambuye banyirabyo maze bibwira ko kurama no kuramya ibyabo n'ababa ari bwo butware maze iminsi nayo irakundi bahisha ibizaba kuko uko byaguhira kose ntiwaramiriza ku gihemu nimukurikira umukino uragiye unagiye ntukira mu matamatama nta nisoni singututse rwose ariko ntayo nkuraho ntukabone maze kwitegura nigiriye kwigavuze ngo yakureho gakurwe ku isi nubundi ntacyo wari uhamaze uretse kuduteza rwaserera ko ntacyo maze se kukimwanze ko nigira kwiga mbayo mukampamana hano kandi sinzi ko wageze washegewe niba ari amamodoka asigaye aza kukureba tumwe tuzamuraho intugu buretse ngiye kuguhagurukira jyewe igihe aba ntagiye iminsi yo mbuzira amagambo yawe simba ngihumeka garukiraho gaju garukiraho nuramuka ugiye ugenda ugiye utagaruka muri uru rugo urabyumva ngiye rwose sinzongera gukukira umuntu washe intungu ehehe gaju uravuze ngo umwana wanjye ni nk'itungu nikuvuze koko baba rero waramutse kanyi niko uko wihari uba tukira uriya mukobwa ku musozi koko asigaye asuzugura cyane beri yanteye umujinya tumanza kwirembo mukurikiye none aragiye n'ukuri ariko arabeshyera ubusa ntataha hano ntahataha pe none se muratsi ugira ngo se twiringe intaraniye neza neza beri yarayatashye yasinze inzoga na bya bitabibye maze aruka ahantu hose agize ngo arajya ku musarani ntiyagerayo nyabu abirangiriza mu muryango none uriya mukobwa yanze kubikuraho kandi nibutse ko nta mukozi ufite bagenda uko bwije n'uko bukeye kubera uriya muhungu wawe niko bimeze noneho kuva hose amwirukaniye ku kazi ko gucunga umutungo uva muri ariya macumbi acumbikira abagenzi yabaye kuwataye umutwe azinda buri munsi niba mwera yakuye hehe simbizi nyamara rero narabibabwiye mushatse uriya mwana mwamujyana mu kigo ngororamuco naho ubundi azabapfira ubusa pe wanditse wa mubyeyi we uzi kubyara umwana umwe akakurumbira mbona nani n'impamvu maduranya yahindutse ahasigaye ajya umenya ushaka y'umwana nzajya kumva numve ngo umugore wakungitse yabyaye ariko umenya ntabyihanganira beri nakwimanika bivuga utyo kanyi ni ukuri ihangana nzagira maduranya tutavuga rumwe ngire twiringiye igisinzi n'igisare ngire na rya shyano ry'umukobwa rinsuzugura none ejo bundi ngo bamubonye hariya mu isantire hagati yinjira mu modoka nziza ifite bya birahure bitabona ngo yamazemo nk'amasaha atatu ubwo urumva atatangiye kutugambanira beri usiko nzigiye kanyi ngo zigiye gute beri zigiye ta ubwo sibyo bihuriye nibyo nkubwiye none se niba uriya mukobwa yatangiye gushakisha abayobozi abagambanira nkabanzanye wa muti wo kumwikiza urumva ntazigiye se urabuzanye beri ndabuzanye kawitse umutima se ariko se biracyamaze iki kumenya ibyo kumwikiza bitagishobotse beri wateke ntumbwire ko mvu nibuza kanyi mbabarira singe shuti yanjye ninde maduranya yavuze ko atatinyuka kwica umwana wamushikiwe tekereza rero mbikoze tutabyumvikanyeho akabimenya urumva namukizwa n'iki koko ariko ntukabinjije kanyi rimwe na rimwe hari ibyemezo ugomba gufata utagishije inama maduranya cyane cyane nk'iki cyo kwikiza mwishiko we yego inyungu ugamije nizanye umwembi ariko si ngombwa ko buri gihe amenya imigambi yawe namesa bivumbuye nyuma wa ugomba kumenya ubwenge bwe ubundi nutivamo azabibwirwa n'iki kandi ndabizi neza ko gaje namara kuva mu nzira ibyangombwa mwabuze by'imitungo bizaboneka n'ubundi nicyo cyonyine kibura none se nyine kuko namara gufata uzatanga itangazo rishakisha musaza we nataza gushyingura mushiki we abayobozi bazaba babibona ko atakiriho ubundi byose bikemuke ngaho nyigisha uko ngomba kubigenza rero maze nikize ishyano ugarutse se kandi wari uvuze ko ushaka kwinjira mu rugo n'amaguru nibutse ko nawe nsohotse ntagukore bya bintu ukunda awe reka mbanze nzimye imodoka ngo uhobere nirekuye urishimye ndishimye cyane kare ushobora kumva ukuntu iyo umpobeye numva umunezero udasanzwe utarira se sinarira gusa ndishimye urakoze uheruka kumpobera kera kuri graduation yanjye nguhobeye ngushimira
nako sinabona ko ngushimira kuba uyu munsi nongiye kubona gashiki kanje ni wowe ariko wampe mu kibo waretse uriya mwana tukamukura hariya hantu muzaneshe muzane wanyu nanjye mpari ntari umwaka umwubura ngo ndangize kwiga nitwe injeniyeri Kabera nawe umbereye nk'imyaka ijana ariko byose niwe wabyiteye wanze ko papa guhembera iminsi umukorera none se kuhigimye kabe nicyumpisha we shangira umutese reka mayihorere umushiki we shangira rugendo ushaka kumenya byinshi kandi si byiza hari ibyo utagomba kumenya rwose kabe ndakwinginze mbwire kuko numpisha birambabaza cyane uko winjira mu buzima bwanjye cyane utuma ntabasha kugira icyo nguhisha ariko nanjye uzi neza ko ntacyo nguhisha kabe umusore nakunze akambabaza ni wowe wenyine nabibwiye urabizi neza ko kugeza ubu y'ababyeyi bamumbajije mbabwira ko yagiye kwiga hanze ndabizi none se wowe kuki umpisha ibyawe ndabizi neza ko papa agukunda arakwishimira ubu uri mu bantu bake yizera mu bakanishi ndabizi aranyizera kandi rwose narabikubwiye ndamukunda cyane n'umushahara rwose iyo nemera yari kuwuma uya kabeza ni ukuri umaze imyaka myinshi umukorera ubushatse wamusaba kuguhemba uriya rero papa wawe ngejeje iwanyu mama wawe ntiyabyishimiye kandi ndamwumva rwose bansobanurira abantu benshi bagiye bafasha bakabahemukira abandi ariko si wowe ari uwo kuki batazi kabera ko ari umwana mwiza ko agira umutima udasanzwe shenge ntukambe morale rwose ngo ukabye akazi ko muri weekend rero nako kwishyura ibyo mpabwe iwanyu niyo masezerano nagiranye n'umubyeyi wawe niga yisumbuye nategeshaga amafaranga bampaye andi nkayakorera mu igaraje mu tuntu tumwe na tumwe dutandukanye nyine nakoraga ikindi nubwo makora ntahembwa maze yagira atyo akampa amafaranga rimwe nkayanga ubundi nkayakira wabonye ko yavuye hanze nzaniye telefone nziza na laptop byo kwifashisha mu masomo yanjye kabera rwose nurangiza kwiga papa ntibwirize kuguhemba njye nzagushakira akazi mu yindi garaje bamugutware nta wundi muntu nakorera atari papa wawe kandi humura rwose azampemba twarabivuganye none se tugarutse ku kibazo cya mushiki wawe uriya nsabye mama kanyemerera ntiwakwemera ko tumukura hariya hantu koko mushiki wanjye mwihorere aze kwihangana ndamwizeye kandi igihe gisigaye nicyo gito kuruta igitambutse ahubwo hari ikibazo maze iminsi nshaka kukubaza mbaza ngo uteze amatwi kabe ku muntu wasize aguhemukiye yagarutse kandi akaba adasiba kuza sinshaka kumwumva kabe no kumubona bintera iserere okay I'm sorry mbabarira rwose sinzongera kumuvuga none se she karame kabe umuntu umwe wambwiye wakwemerera ko agukunda ninde ndamuzi burya nawe bereye gashu hari igihe mba numva nshaka kuba jyenyine izaba ariko wari ukwiye gutuza gashu impungenge wari ufite ikeka ko umusaza watakiriho zose zarashize izo zarashize ariko uko bwije nuko bukeye mukamarume ni karushaho kuba umugumi no kumbwira amagambo mabi ihangane shagaju ko twari tuzi ko tuzajya kwiga tuba mu kigo se tukabahunga bikanga tukaguma inaha icyo nacyo kiri mu bintu bibi imana yankoreye izaba kubona koko ntsinda bakama ishuri ryiza marume akanga gutanga amafaranga make nasabwaga ngo nige kandi ibyo barimo byose ari ibya mamasha ibyo wiye bikarora kuko nanjye byarambabaje mama yanze kundehera ngo nigire kwiga ahandi akantegeka kwiga naho ndabizi warababaye ishahiza ba ariko ukwiye kwiyunga na mama wawe ukanasubira mu rugo umenye ko ari umuntu ukomeye mu buzima bwawe kandi ibyo akora byose aragukunda kwigumira kwa nyogokuru nibyo bimpaye amahoro ndabizi ko ariho ufite amahoro ariko niba urujya unyuza mu haca abone kumutekereza numva ufite ikintu ku mutima gashu kuburyo no kurebana nawe bingora si kimwe na nyakuru muri iya sinifuza guhura nawe mu nzira ari ubwo mukamara umanuka akanuka koko nkamureba nkumva ahubwo jye warambabaje arahara araramye ntazi ko umugabo we namucuti we bamuca inyuma we ntuzi ikintu impungenge ntigiki
ndatekereza aho ngiye kumva nkumva mama wanjye aratwite kandi birashoboka cyane we kwa kiri muto se umenye nahita mvi ntagaju wagerageza kumwumva nshuti yanjye nawe siko yapfaka yari muto aragusigarana arakurira dore nawe urakuza ugeza aho urangiza yisumbuye oya gaju bivuga utyo nuko atari mama wawe sho aho kwitwara kuriye ngo bizamenyekanira bizavuge naho hose ko mama yatwaye umugabo w'abandi yashaka umugabo nkabimenya ko mushatse nkagumana na nyogokuru wanjye wirakarashayiza ba none se ngo bigenze bite matura nimwakire namwe mwirebere nimuze gusoma se fata bere ntuhe fata isare ramfasha murahumura iwe aya mafaranga yose azavuye matura nyawe uceceka aho ngaho ntazi umuntu urasa kuzibona abantu bose bahuruye ngombwa kubwira rubanda rwose ibibazo dufite umva reka mbabwire nimureke tuve muri aka kajagari umva ko bagira ngo iki kiriya gihungu cyawe noneho ndakica kanyi ariko ni ukuri ibintu birakabije pe izi neza ko nakwezi na kumwe ntamuhaye amafaranga agiye gusura ngo iki madura ngo igihungu cyanjye niwe wakireze nabi mbese inshingano zo kurera umwana twabyaye n'izanjye njye nyine niba ntazi kurera aho kuri se wakoze iki nkure mu bwonko kanyi musaze ntapfwereka naguceka kandi urabizi ariko nimutuze nyamuna rwose muvuge buhoro nimusigaho mutiha rubanda aho gutongana gutyo mufatanye gushaka umuti wo gukemura iki kibazo babakurere ziranga ufuri ku miryango ubu se koko amafaranga angana atya twayakura hebere yaho bigeze ndumva ntanatekereza neza uwamabyeri nk'inkwere mfambese ejeri byeri byeri nyine wabona unabeshyera umwana wangize byeri n'abagore usigaye ubamo aribyo byatumye udasohoka uvuze ngo ukikanye uvuze ngo ukomeje kuza kuriza n'ibibazo n'ibindi nagukosora naguceka nagukubwira ariko wamureko sigaho rwose murekure bene wanyawe gisigaye ari ukurwana se hari ikindi reka ni ukuri cyuru mwigira ikibazo mu buryane kandi ari mwebwe ubwanyu mugomba kugikemura wose murabona biri buherere hehe niko madura reka nigendere reka nigendere n'ubundi ngumanye n'uyu mugore byaba nabi ntureba ko agiye buriya azagaruka ejo bundi nawe rero kanyine ntuzi gucira bugufi umugabo wawe none se buriya hari ukomba ntagize umva umugabo azaniwe fagitire ya miliyoni zirenga mirongo atazi aho azazikura aho acururiza hose hashyizweho ingufuri kubera kutishyura imisoro kandi azi neza ko yahaga umuhungu wanyu amafaranga ngo ajye gusora niko aho kumutwara buhoro uramubwira nabi koko mbabarira cyane nawe beri wishaka gushyigikira amadura anyuriye ndambiwe inyuro zambwira ngo igihungu cyanjye boshye hari umwana nazanyiwe aha yewe ndabona bikomeye da ubu se murabigenza mute bavandi ni ukuri biranyobeye none se beri ndakumva ko ari wowe ujya umenyana n'abantu nta muntu muziranye twakwinginga bakadukingurira ubundi akanadufasha tukajya twishyura buhoro buhoro ibi byo birakomeye kanyi kutishyura imisoro ni ikibazo kitoroshye pe gusa nashaka wa wundi wabafashije akanyandiko y'imodoka numve cyangwa ato umuti urabonetse wabwira amaduranye tukagurisha iriya fuso ntitwakora mama imodoka musigaranye yonyine mushobora kubonamo amafaranga kanyi uzi ko idahari mu minsi mike mwaba munaburara inzu z'amacumbi zirafunze idepo ya byeri n'akabari nubwo byari bisigaye bicumbagira birafunze ahubwo musubiye ku isuka ndakurahiye uvuze ngo ikibere aryamye karura arwaye mwana wa ndumuzima nuko nageze ahananiwe nkajya mu buriri akavura kagwa kakambikira ese none se uriya mushyitsi wawe turamubwira ngo iki koko genda umubwire atahe mama kandi umukozi wawe nawe ndamwiyamye ntakihutire kubwira abantu bose baje hano ko mpari mwana wanjye ko wagiye ubenga abasore umusubizo nkagira ngo utegereje ko mugenzi wawe uriya vyo yari yaragiye kwiga hanze noneho yazi akabaza hano ukamwicaho cyane ubona udakuze she mama ko wamenya kumbeshyera mbenze bangahe aha abo numva nzi ni nka bane abo ntamenye wabona ari bo benshi cyane si nkuze byo kwiheba no gusubira inyuma mama usubira inyuma gutese kandi mama ubwo nababwiraga ko uriya musore yagiye kwiga hanze nangaga ko muzakomeza kumumbaza ariko mu by'ukuri ntiyari yarajyanywe no kwiga umuntu uzi ibyambayeho ni Kabera niwe watumye nde ku mugambi nari naracuzeho kwiyahura
ubwiri yandindagizi yansezeraga insesereje ijyanye n'undi mukobwa ngo bagiye kubana hanze. Kuki utabimbwiye mwana wa? Kuki wababaye ukagera gutekereza kwivutsa ubuzima utambwiye koko? Ma, urabizi ko Musa twakuranye tugakundana mwese mukabimenya. Yaba iwabo yaba mwebwe mwari mudushyigikiye. N'ubundi natangajwe no kumva ngo yagiye kwiga hanze atadusezeye. Ariko sinabitindaho kuko nzi ko hari abagenda bitunguranye. Nuko byagenze rero. Mbega umuhungu mubi. None se ubundi ubwo wabonye azana n'umukobwa kubwira atyo gusa utarigeze ukeka ko akubangikanya mwana wa? Habe n'umunota n'umwe cyangwa isegonda. Kuko urumva uwo mukobwa bamenyaniye ku mbuga nkoranyambaga bakaba ari naho bavuganira kugeza ubwo bemeranyije ibyabo, azi no baramaze gushaka ibyangombwa ngo bagende. None ko amaze iminsi itatu agenda muri uru rugo arashaka iki? Nko mu mezi make ashize nibwo yatangiye kunyandikira ambwira ko ari hafi kugaruka nsaba imbabazi. Ariko sinigeze musubiza pe. Telefoni yanjye ngibyo yanditse byose narabisomye ndamwihorera. Ngusabye imbabazi shenge mwana wanjye, nabaye kure yawe kandi mpari. Mama, ndakuzi ko kuva kera ubuzima bwawe ari akazi, sinakurenganya pe. Kandi umumureka bera yari aho kubera yarankomeza. Sinabura kwigaya. Ariko ndanarakaye we, umuntu ampemukirira umwana narangiza azananyicerere mu nzu yisanzuye. Ndagiye musomere, yumva uko abaye. Uyo mama wibikora. Mureke rwose yicare nashaka agereka akaguru ku kandi. Ariko simwitaba. Natigiye nk'icyo yantesheje. Ababare nk'uko yambabaje. Kabara agasuzuguro tumwihoreye gutyo nk'aho ntacyabaye mwana wa. Igihano kiza no kumwihora agakomeza kwiruka inyuma y'ibyamusize. Ya cyana kumureka. Kuko nakunze undi kandi ntibishobora guhinduka. Ngo wakunze undi se? Turamuzi se? Nuhe mubaza hano sha? Uwo nkunda arahari sinamukubwira ubu. Kuko nawe ubwe ntabizi. Ariko uwo nkunda niwe ukwiriye urukundo rwanjye. Impore mwana wanjye, uriya musore yarakubabaje. Gusetsa n'ukuri. Ariko tekereza abakobwa b'inkumi we, ibaze yagira uzisanga twuriye igiti cy'amapera. Uko mpereza ntirire. Wapi turabanza tuyarongesha aheza bareka tujyana aya ngaya tujye kuyaronga. Wari ukimbwira Gashu kubona iwanyu bidasanzwe Gashu. Sha, niba ari ibibazo bafite kubera cya gihungu cyabo cyabateje leta kuko bajyaga amafaranga yo gusura ntigisori, ubundi hakazamo amande bakaba babishyuza amamiliyoni menshi. Mbona barahindutse. Bahindutse neza se cyangwa nabi? Niba navuga ko ari neza cyangwa nabi, nanjye simbizi zaba. Kubona hashize ukwezi kose mu kamaruma atantuka, ntaha ngasanga yatetse akangaburira nta kibazo. Wowe urumva ari gusa? Ari uteka se? Ni ukuri da? Niba ari ubukene bwayo muteye sinzi. Cyane ko namaruma kiruka muyobozi asaba imbabazi ngo nibura aba bafungurire bazagende bishyura buhoro buhoro. Naba nkubeshye. Simbizi pe. Umugore ateka kare maze ngasanga byahiye akangaburira n'umutima mwiza. Nsigaye nibaza niba ari wa muntu wantukaga akanyima ibiryo akandaza hanze bikanyobera. Urabizi Gashu, ngira ndumva ari ikibazo. Umuntu wakwangaga kwa kundi akagutoteza, akagucyurira, akakuvunisha, akakwicisha inzara, akakuraza hanze. Ugahindutse ate koko? Uretse nawe na maruma asiga mvugisha neza we, akambaza niba niga neza, ibintu meruka kubazwa na mama kiriho, akambaza niba nza amakuru ya musaza wanjye. Gashu, witonde. Abo bantu bafite icyo bagushakaho. Cyangwa nuko ngiye kurangiza kwiga we. Harya ntavuze gusiga amategeko muri kaminuza kandi ukabivuga wumva? Ibyo mbivuga buri munsi. Ko nziga amategeko cyane cyane arengera abana bafite ibibazo nk'ibyanjye. Witonde ahubwo. Urwo rukundo bakwereka n'urw'injangwe ikunda imbeba. Shaza abaye wintera umutima mubi nari ntangiye kwishima. Cyangwa rero bageze ko musaza yasigaza kukura mu modoka. Bamenye ko atapfuye ahubwo ko yabaye umuntu ukomeye. Apo ubwo ntiyaba ariyo mpamvu? Ibyo ntabyo bakeka kuko ngo bazi ko ari ikigabo kintereta.
umenye ko umuntu kwanga nka mukanyo korome no guteretswa n'umugabo ukomeye atabikwifuriza icyamubera kiza rero no kukubonana na rwarugo rw'urusenze rwa hariya muri centre hafi y'isoko harya rwitwa rwa ibyo bankuye ibyo ryo niryo nzi ngo ni birikaraga birikaraga yee nubwo rwose akubonanye na birikaraga nibwo yakushimye ese umvuga iki ko nyitayeho rwose muri numise witonde muko witonde rwose rwose urukundo kugira inshuti nkawe ntako bisaza ba nukuri ndagukunda cyane byari byantunguye ariko nkagira ngo nuko bugarijwe n'ibibazo ndakwanze ntigivamo ndagukunze shagasho cyane yo harimo ikibazo cy'ibyisi byatwaye benshi umutima ego utwaye abashomeri birarangiye kanki wanditse wa mubyeyi we ko numvise noneho ngo basohoye amatangazo none se kubona iby'ubucuruzi byanze inzu z'ubucuruzi zikaba zigiye kugenda nawe ukabura uraramye wegera ngo naha muri bazaha baturumbure kubona uriya mukobwa amaze gukora kandi akaba agenda abwira abantu bose ko abishatse mwasohoke iwabo uzi ibyishimo afite kuko mwahombye aho bazahankura ndi umurambo bazaba ari imvune zanjye babara imyaka yose maze nderari yashyana urinsuzugura maze wampembera ibyo yewe ni akazi kawe mada ntuzavuga ngo mucuti wawe sinakurwanyeho erega ni ukuri byarananiye gute se n'ubu rwose umuti wanzaniye ubitse mu myenda yanjye ndagenda ngaterura agacupa nkakazana ngo nshyire mu biryo bye umutima ukandye neza neza ariko ntukigire umutesi kanyi gute wowe unumye se utafashe icyemezo kubera iki ni ukuri hari nubwo nari nabirangije neza neza umuyaga urahuhura huha mbona uwe nyanya atambutse aha yambaye imyenda y'umweru ariko nyamara uraseka kandi narahise nikubita hasi ngaterura ibiryo maze gutegurira umukobwa we nkajya kubibena mu musarani kanyi wisetsa ntigogohoye umuramukazi wawe umaze imyaka cumi n'ingahe uvuye kuri iyi si nyamara umenya ntari umugome nk'uko mbitekereza bene umva rero ngo ubwire kanyi indi iyo udatanze umwanzi aragutanga uriya mukobwa uhora avuga amategeko araje yiga azabazengerezeho n'umugabo wawe muburaho mukwirwa ko w'imyoza se ntimuzirukanwa hano gusa muzanafungwa ariko bera nawe intera ubwoba ntago utera ubwoba iki se ndakurahiye muzafungirwa gutoteza imfubyi gutagaguza imitungo yazo umuhungu wawe azaba uwande ko ari wowe yari afite ngaho rero mfasha beri rwose ntugende ufashe tubitegure kugeza birangiye umva icyo nagombaga kugufasha naragikoze kanyi rwose ibindi nawe wirwarize erega ni ukurya ubundi akajya kuryama ejo akazabyuka byarangiye nta muntu uzagukeka madura nyabimenye umenya yamunkurikiza mbonaho tutacyumvikanira asigaye amukunda rwose ngaho umva atangiye no kugutwara urukundo rw'umugabo wawe ubwo ntiwumva ko byarangiye noneho ndagerageza beri ndihangana mfunga umwuka ariko se ninongera kubona umuyaga nk'uwo nabonye ubushize ko nta muyaga wabonye nta n'uw'inyange watambutsa ni ubwoba buri mu mutima wawe none se wakwihanganye tukabitegurana ko wabona nawe ubyiboneye n'amaso bene ko ari bwo wamenya ko ntakubeshya koko umva kanyi ngiye kuguma aha ngo ufashe ariko uranyishyura urumva ntuzakomeza kumvunira ubusa oya si ubusa turi inshuti beri nanjye rwose ntacyo wansaba kugukorera ngishoboye ngo usinye ngufashe mu nshuti se wabushyira mu nda muze ndakwingize rwose aha hantu hagure rwose kandi ni heza rwose ntabwo uzahomba niko kabe ko ntigeze ntekereza gushyira amafaranga mu bindi bintu bitari amagaraje koko ntubibona ko dufite amagaraje atatu yego nyine umfasha kuyakurikirana neza hamwe na shirenge ariko mbona bituvuna cyane rwose none ngo tugure n'amazu y'ubucuruzi tujye no mu macumbi acumbikira abagenzi kandi kure y'umujyi noneho noneho ngiye ngiye kukubwira impamvu urumva muze uteze amatwi nta kibazo mbwira ibi bintu bitezwa cyamunara ureba muri iki kinyamakuru n'iby'iwacu iwanyu iyi mitungo navuga ko ari iyanjye na mushiki wanjye kuko aya mazu acumbikira abagenzi ni aya mama aya y'ubucuruzi imwe ari depiranguza inzoga indi ari akabari byose ari ibyacu
none se wabiretse mwana wa ndakwinginze rwose injira muri cyamunara muze isantire y'iwacu rwose niyo mu cyaro yego ariko ni isantire rwose ikomeye igendwa n'abantu benshi ikikijwe n'icyaro kera cyane kandi hagati y'imijyi ibiri ikomeye umwe wo mu burengerazuba undi wo mu majyaruguru kamera rwose wambwije ukuri mbwira uti nguriza ngura ahantu muze uranze bihagije rwose nakuzi cyane mwana wanjye ungurije nkagura rero nashaka nkagurisha rwose nkakwishyura ariko rwose bayimenye ko ari ngiye wahaguze byanezeza buryo umuntu akundi waberega igihe cyose aba yumva yasigasira ibiranga amateka y'iwabo ntibisibangane muzehe rero nakuze mama wanjye rwose akora ntaruhuke igihe cyose agahora ananiwe byose ari ukugira ngo tuzagire ubuzima bwiza ibi byose yarabivunikiye ayo macumbi n'akabari byitirirwaga izina rye riragenda ramenyekaniye iwacu rwose abahagenda bose bari bamuzi niyo mpamvu rero numva nshaka kuhagura nkongera nkazamura izina rye ni byiza ko udashaka ko izina ry'umubyeyi wawe rizimasha oya ntirikazime mpari rwose yego rwose ndashaka kuhazamura hakongera hagakomera mushiki wanjye ararangiza kwiga aha kurere hazamuka hagere ku rwego mama yifuzaga kuko yarwaye yarafite gahunda yo kuhubaka ihoteli izatwitirirwa turi batatu kabe kuko wambereye umwana mwiza yego hakubeshye iterambere mfite ndikesha imikorere yawe icyo ushaka cyose nemeye kugikora urakoze we muzehe we urakoze muzehe wanjye we umva umva nkubwire ushake amakuru neza umenya y'icyamara kizahagararira nzashaka abakomisiyoneri bazi iby'ipiganwa ubusoko ko nabuze bwanabuze oya oya wipfukama wipfukama kabe oya nemera rwose iki gikorwa ngo urakoze rwose muzehe we kabera byuka byuka hatagira usanga engineer arimo kwigaragura hanze muze. Yo muzehe byuka rwose imana izakomere ijuru izaguhe kura mubona buzukuru n'ubuvivi n'ubuvivure rwose bugushagaye kandi izaguhe iherezo ryiza nanjye kabera izambesheho rwose maze ngushajishe neza ngukorere ibyiza byose bizatuma umutima wawe uhora unezerewe Kutse bigenze bite madura? Ndose nabi. Ndose nabi reka ntaye. Reka sinatuma ugenda muri iki gicuku. Ese ubwo uwe n'abagizi ba nabi bakakugirira nabi wamusize yo kuko madura. Aho nawe usize mu mfuti wawe mu kibo wawe. Ebyama yewe winyicisha imbeho. Dore usigaye uri n'imboneka rimwe. Mba, Beri. Ndakumva. Ibibazo ndi murabizi ngomba gushyira imbaraga kuri iriya modoka. Umutungo wonyine sigaranye. Shase ko nakoze uko nshoboye ngo ngufashe niho gutereza cyamunara bikaba byaranze ariko wanandangaje ntituganire beri gute se nzana nifite intego yuko turi buganire ku buryo nakwigobotora ku bibazo mfite ndakumva rwose kandi ndakugira inama urabona amatangazo y'icyamunara yarasohotse kubera ikibazo cy'imisoro yo munakumva no kubyara nabi we nyirute no gushaka nabi cyose uriya mwana wawe yazize nyina wamwishe ndi ni gute mwohereza umwana gusora ntazana inyemeza bwishyu mu gatuza nabaga nzi ko yazihaye nyina kandi niwe wamwizeye amushinga kujya kudekarara akanishyura urumva ntako ibyo tubyihorere ntitwagarura igihe kuko iyo gitakaye ntikigaruka ndagira ngo dushyire imodoka ku isoko nitushyira ku isoko hazavamo amafaranga make ariko ntihazaburamo nibura yagura imwe mu mitungo izaba iri muri cyamunara kandi icyo gihe ninyigura izaza yitwa iyanjye itakiri ya mushiki wanjye ariko wari umaze kuvuga ngo iki koko madu ntiwari uvuze ko iriya modoka ariko akazi usigaranye ubwo se nuyitanga urumva uzaba usigaranye iki ariko akazi kayo karavuna cyane beri si kimwe n'uko twayigurisha tukagura ariya mazu yacumbikiraga abagenzi ibyo aribyo byose kuko ari cyamunara azakurwa make dusagura yo kuyavugurura yongera akore noneho ngiye umpicungire oya rwose sheri imodoka yacu rwose icunzwe neza yabyara amafaranga menshi aruta ayo mwavana muri ariya macumbi erega inama ze no kuba menshi uko yaba menshi kose urumva ariya yacu yubatse izina arazwi cyane
ahubwo tuyavuguruye hagasa neza twakora. None se Madura karamubere wumva udashaka kumpinda ubwenge gute se mugore mwiza? Iyi modoka ko yari yanditse ku mazina yanjye numara kuyigurisha ukagura hariya muri cyamunara ko hazakwandikaho akaba hawe n'umugore wawe, urumva ngewe nzamfite mu ruhe ruhari. Uvuze ngo iki? Ibyo mvuze se ntiwabyumvise? Iki ariko ngira ngo nubwo imodoka ikwanditseho nundi yakwanditsweho kubera impamvu twese tuzi ntibivuze ko yifiteho uruhare. Yavuye mu maboko yanjye n'umugore wanjye tuyikwandikaho. Nyifiteho uruhare kuko yanditse mu mazina yanjye di. Mbese uri hehe shenge we? Uri hango nawe urebe ishyano ryaguye hariya ahantu koko? Nguki mama? Mbega ibyago baba we, mbega isi. Ubonye iki mu makuru mama? Yewe isi yameze amenyo koko. Ni umukecuru ngo washatse kuroga mwishywa w'umugabo we. Nuko ngo umwana waba ari w'uburyo buramugarika. None uwo mukecuru nawe ari mu bitaro kuko yamaze kubona ko zishyana kimanika ariko bakamutesha tarapfa. Ariko abantu babaye bate koko? Ubwo niyikoze mu nda. Aha. Iba ariko na kera kose byahozeho. Nuko abantu batiga. Ubundi nta muntu bagomba guhemukira imfubyi. Kuko kwihemukira niko Imana yongera abarinzi bo kuyirinda. We na papa murabizi kuko mwakuze mutagira ababyeyi. Aha, ewe. Muka data yaranyanze we, aranyanga koko. Aranyanga kugeza ubwo njye mubona ngahinda umushyitsi ataravuga. Mana we, kandi ubwo yakwangaga atyo nawe afite abana. Aba afite nyine, hari nanjye ubarera mwana wa. Ubwo uzi ko yashatse kunshingira bwa mbere mfite imyaka 13. Ngo kuki mama? Ku mugabo w'umusaza wari umaze gupfakara w'iyo ngiyi wacu. Abana be bamushakira umugore wo kumushajisha. Asikiwe, maze ashaka ko ari wowe ujya gushajisha uwo musaza rero? Cyane rwose. Maza nabyumvisha data, babyumvisha imiryango wabishyuhamo, ndangije ndabatoroka. None se mama, kuki wamwe wako papa afasha kabera kandi muhuje ikibazo? Unyumve neza shenge mwana wanjye. Sinanze ko safasha imfubyi. Icyo nangaga ni ugupfa kwizera umuntu. Ikindi nanze nuko kabera uri yagirirwa neza akigira idebe. Ntaho twumvikana ko bimureba bimwe na bimwe abyikorera kandi byamugiriye akamaro. Nawe arabigushimira. Ariko kabera mwihorera ukomeze unyibwirire ibyawe mama. Nuko nyine urabatoroka. Ariko mwana wanjye ukunda inkuru nk'ifuku. Erega niho mba nkuboneye ngo tuganire. Ahubwo reka nkuryameho umbwire niryamiye kuri mama wanjye. Ubwo nyine narabaturutse nza nshakisha mama wacu wari utuye inaha mu mujyi utari yarashatse. Kuko nari narigeze kuzana na mama kumusura. Mpagera nyuma y'iminsi itatu narahabye nsa nabi nshonje. Ankubise amaso ararira araboroga nk'umwana muto. Yari atuye ahantu muri karitsiye y'abantu benshi barahurura baza kundeba. Icyo ni ikintu ntazibagirwa. Amfashe mu maboko arira cyane avuga mu giswahili ngo mutoto wa dada yangu. Niba mbivuze neza simbizi. Uzi ukuntu dushije mama? Kera byarandizaga ariko ubu ntibikindiza kuko Imana yangiriye neza. Ariko ubonye uko wanyu yahise agufata arakurera aragukunda ushira agahinda. Yangiriye neza niwe wahise aba umubyeyi wanjye arankunda. Yari umutahisha kudoda. Gusa nawe ngize imyaka 17 yakoze impanuka ntiyarokoka. Ntangira urundi rugamba ntyo. Nyine muri ako gahinda nibwo namenyanye na papa wawe ari umukanishi. Kandi nawe aba kwa mukasa umutoteza maze turakundana. Ariko mama wararushye pe, uwarushye nta ruharimo. Ubwo kuki Imana itakubabariye ngo wabeho koko? Si Imana jya ubyihorera ikora ibyayo kandi byose niko biba ari byiza mwana wanjye. Alo ngo uyesha nkumbwire ko ari byo mama yabonye mu makuru. Mikondoleyanse ihangane sha bye nsi ni ukugutabara pole sha ni ukuri ye baba we. Ok reka mbibwire mama.
Iyo subiza icyo bahumva nta sano ufite izaba. Ngusubije bitewe n'ikibazo mbajije ariko. Ye? Umva rero Berina. Mvira mu rugo giwa undekera umwuzukuru rwose. No mwuzukuru wawe ariko ninge wa mubyagomba kunyubaha mama. Uba wiyubashye mama. Kose baranaje kwa nyogo kurungu hunga. Kandi nkuko navuye wayo mbikubwiye sinzongera gukandagira mu rugo rwawe. Kuburyo udashobora kuza kunsigarira ku rugo ngo njye kurwaza undi. Wamuretse agapfase. Numundi ko namenye ibyo umukorera witwa mushiti wazongera kiyahura. Niko beri. Koko waratinyutse ubinjoreke y'umugabo wa mucu. Izaba uri umwana mubi waratinyutse ubwira mama amagambo nako nari nkeneye wo mbwira nkaruhuka. Kandi nyogo kuri wanje. Nari mbizi neza ko atazakuvamo. Ariko sinari gukomeza kubibika mu mutima wanje. Nuko warakoze mko. Yari kubimisha sakambira kwa hunza iki wabo. Kandi nanjye kuba naracetse simbi kubaze nuko hari wambwiriye umwuzukuru amagambo akomeye ngo nagire wabibwira uzamuvuma. Nubundi mbishatse na muvuma umwana utazi kubika ibanga rya nyina. Umuvume nanjye nkuvume beri. Ese ubundi umuvumo w'umubyeyi gito ukorera amahano h'umwana ari wamufata? Wamufata nyine. Uko ni ushaka mama. Namaze kumenya ko ibyo muvuga by'imvumo ntacyo bivuze. Kuko nta uvume w'Imana itavuga. Cyaka wanceje wabi mukobwa. Cyane ujya gusigara ku rugo njye kurwaza undi. Narabivuze kandi ndabisubiramo. Sinzagaruka mu rugo rwawe. Nimpundana n'umusore agakenera kunsaba. Azaza kunsaba kwa nyogo kuwa. Na soni, ubwo si ibyo uvuga ni ibiki? Iyo ukora biriyo ubikora undi muntu utitwa inshuti yawe sinari kubabara ntya. Ariko nabonye ko nta mubyeyi mfite. Nta mubyeyi mfite? Wivuga utyiza abayo mwana wanjye. Umubyeyi uramufite. Kuko iteka ryose beri n'uyazitwa nyoko. Nta n'umwe uzamusimbura. Ngo abimenye se. Nzahora ari umuntu mu mutima wanjye rero. Kuko umuntu ugambanira inshuti ye ntaba ari umuntu. Nuko uri umwana izaba. Mba nkubwiye ijambo. Sindi muto kutumva ariko ushatse wambwira. Ariko. Rekeraho guterana amagambo n'umukobwa wawe. Rekeraho. Kutarana nabi. Njyewe urwo rugo rwawe ndaza ndusigareho. Ariko ukwiye kwihana. Nihana se nihana. Ariko utekereza umunsi nkuru yabaye kimomi no hose nyogo kuko. Wahora ni iki? Ko mama ari inshuti n'umugore w'amaduranya akabona mukeba we. Umva mbese. Nibikureba na gato wagakobwa kivangavanga mu byo katazi. Izaba jya mu cyumba cyawe mwana wanjye. Niko seberi na mwana wanjye. Ndakumva mama. Igize iyo ntebe hino tuganire. Ubundi ko nanze kuvuga byinshi umwana yumva. Biriya bintu wabitekereje ute koko. Mama. Ndakumva. Maduranya naramukunze. Ego mana. Nako nishakiraga kashi kandi narazibonye. Utekereza ko inzu yanjye avuguruye kuri ya mafaranga nayakuye he? Ni Maduranya ubwe. Niwe wayubatse yiteza igipande banayishyira mu isima. Ego mana. Ikindi ubu ufite imodoka yifuse inyanditseho. Kandi byose mbikesha Maduranya. Ngo ufite inkiberi. Imodoka yifuso mama. Ego. Iyo Maduranya yitiye yanditse mu mazina yanjye. Ndumiwe koko ndacecetse beri. Icyo nzi ni uko amaherezo ibyo ukora bizakugaruka. Bizakugaruka rwose. Umwana wanjye. Twiringi. Uri hehe mwana wanjye? Twiringi Imana mwana wanjye uri hehe? Uri hehe? Ayiwe. Twiringi mwana wanjye we uri hehe we? Wisakuza. Aha ni he? Ni uri kwa muganga. Ni kwa muganga hano turi. Ko nandi wanziritse se? Uraziritse nyine. Hanze hari n'abashinzwe umutekano kuko nubwo ukirwaye urafunze. Ni kwa kangahe? Uyu munsi ni kwa kabiri. Hashize ibyumweru bibiri uri hano. Ayo wampaye amazi nka wagaju. Mamazi ndumva cya we. Reka ngufite inyota we. Reka ngufite kira yangaya. Yarahambwa. Urakoze we. Maduranya rihe? Arasose ariko mukanye nawe yarari hano. Twiringe rihe? Umwana wanjye twiringe rihe gaju? Arihe? Ibyumweru birumaze hano. Ibyo bishize twiringe tumushyinga. Ayo ndatu we. Nibishoboka we. Twiringe ni muzima. Urambije wa mwana agakobwa we ndabizi n'ubundi n'umukundo uramwanga rwose. Ubu se nanone tubwiye kutibuka ibyabaye koko. Ubikize.
ubu ni wibuka isupu n'inyamitetse neza n'umuceri we wambiki twiringi ko yahantanza kabirya wahagera ugasanga yabiriye nawe ugatufata umugozi ukimanika Simira ko washatse kunyicenge nka gutabara kuko nahageze ubura gato ngupfenda kurugabara gute ame mugiye gaju ubarame mugiye rwose ibindeka nkipfira kuko nagombaga kujyana n'umwana wanje urame mukiye pe gupfa si igihano ugomba kubaho ukumva uko kubura ukunda bibabaza none hari na wowe wamuhitiye uragakobwa kabi tu ndarabivuze ayiwe twiringe umwana wanjye we ndabegerane we Mbehe na hawa yu mbise? Na sina hawa kabi. Yeah. Kura hanu wa konja gutya sina ashobora. Achira. Achira ikote ryanjye ryongere kuruwa mupira wawe. Mazu susuru kimukobwa mwiza. Urasigara nishati yonyine kabi. Inana na havuki. Ndahakurira. Imvura yaho rwose yaranyagi. Nje ndahamenyereye rwose nta kibazo mfite. Ese mushiki wawe wagiye. Umungore ikikabi. Umungore kudukeneye kugumana hano twegene. Ako umwana mubi. Ibireka kanganiriza koko. Nukuri ni umwana mwiza naramukunze. Hey. Maze afite ibitekerezo biruta imyaka ye. Karushya ari gato nyine. Yari kuba mu rugo ntamenye ubwenge se. Karokotse urupfu disi. Imana yandenze ibintu bibiri. Kumena amaraso na gereza. Marume, umugore we, umuhungu wabo n'uwitwa inshuti yabo wese nari kubahitana. Oya kabera we, wari kubaye umwicanyi ruharwa. Mushiki wanjye mama yansigiye akambwira ngo nzamumenye, nzamurinde. Nkaba naravuye iwacu nkajya kurindagira mu mujyi ntahazi kugira ngo nshake imibereho. Nzaze mukure mu bibazo. Maze nkajya kumva nkumva. Nako tubireke shenge we. Tubireke. Tubireke n'ubundi tuvuga ibirebana n'akazi. Okay. Njye mu rubanza rwa Mukamarume. Nasize ugiye kumvikana na company zadufasha kubaka ariya macumbi neza. Yego. Na kontrol narayizanye bemeye ko ku mezi atandatu ibikorwa bazaba babirangije nk'uko byifuza nshuti yanjye. Ariko ubundi ubu nzagushimira nti. Umva wifuza ko nzagushimira gute? Kuri umuntu watumye mbundi we. Ibyo kunshimira tubyihorere kabe. Reka dutegura akazi neza kugira ngo hari amacumbi yanyu hazamurwe hotel nziza. Izakurura abagenzi. Kandi wibuke ko ari isezerano wagiranye na papa kuzagaruza igishoro hatanze. Ndabyumva. Wibuke ko byabaye ngombwa ko atanga igaraje mwe kugira ngo ibi bigerweho. Shenge humura ndabizi ku musaza atazanga yana. Uri ahubwo namuhumuye amaso. Umucuruzi nyawe ntashakira mu kintu kimwe. Iyi uzagira igaraje gire na hoteli nge nawe dufitemo imigabane. Koma ari ngomba fashe gucunga umutungo wanyu se. Uhari nzawe bacungira neza ni mu binyemerera. Ubu murandi tuzakunaniza. Kandi ndumva nakazi twakareka kukaganiraho tukaganira kubindi. Ibiki se noneho? Tumaze iminsi muri rwa seraza kazi imanza cyamunara nibindi. Twebwe turi yibagirwa. Ushatse kuvuga iki kabe? Nyuma y'ibyo byose dufite ubuzima shenge tugomba kwiyubaka sindasobanukirwa pe shenge karame nawe urumva udashobora kumbwira wa muntu umwe wakwemerera urukundo umuntu se uwo munyamahirwe ndashaka kumumenya nkamenya n'impamvu ataza amahirwe yahishiwe uwo muntu turahorana kabe uwo muntu niwe muntu utuma umutima wanjye utuza uwo muntu ni umujyanama wanjye uwo muntu ni inshuti nabwiye akababaro kanjye nkimara gukomeretswa n'urukundo uwo muntu nta wundi n'uwo turi kumwe hano ariko niwe umbwira utyo be ni ngiye amadura ahubwo mbahari nsohokere mu nzu bitaraba nabi perezida n'angwa y'imodoka yanjye urebe ko ntindiganya kugenda Ngo nguhe ibyangombwa by'imodoka yande? Yanjye, aho nugira ngo ndatinya kubivuga. Niko se Madura, uba mu kihe gihugu? Ariko birinda w'intesha umwanya. Ndashaka ibyangombwa by'imodoka yanjye nkayigurisha nkavina.
niko nze madura tuvuga ko tazi ku mutungo utakwanditse utabari uwawe ushatse kuvuga ku imodoka witi yawe ari yanjye bwite kudede manga uba muzima be ndi muzima n'ubuzima bwanjye bwose ibishobora kuguhira be cyangwa ni imodoka yanjye ngo bishoboke n'abantu bose barabizi kwiriya fusa ni yanjye noneho wazemeze ko ari yawe nibikwanditseho imodoka handitse mu mazina yanjye bwite jewa nyira kamana beri ibyo bintu ntiwabinkurira beri ntiwafatanya nabishwa banje banyirukanye mu batayi kwirukanamo se si yabo isi nyizingiye nyagasani itakwizingiraho ntiwamimukira gutyo ntibishoboka kuko urankunda njewa ngukunda nta nagashashikarwa kigeze kanyenyeretsa mu mutima wanje madura ngo icyo nashakaga ni amafaranga ubu tagifite n'urwara rwo kwishima sumva naba ngushaka wiki nzahagera mu nzu yawe w'intere cyugasi ntibishobora gucira habere imodoka yanjye ntiwayimpeza umva wayitika guhagama ndavuze ngo sohoka cyangwa mvuze induru ko wanteba gufate maze usanga umugore wawe mu munyururu sohoka sohoka wewe winesha umwanya nifitiye izindi gahunda se waje ukicara koko ubwo igihe wahagarariye mu muryango urareba hanze ntunanirwa akagoye ereka nkumva uyu mwana wanjye Serema ngwino wicareye waraza ubu se batinze hehe koko baratuma turya ibikonje ahubwo rero reka mwereke buriya njyewe ngiye kwirira none se Serema we kuganira nabo cyane ntiwamenye icyo bashaka kutubwira nuko reda ufite amatsiko nanjye niko nyafite ariko se buriya zamari hehe ko atarimo kubakingurira ntureba se kandi n'umuvuduko w'amaraso yawe rwose urazamuka wa mugore we ndabona washyushye nifitiye amatsiko ahubwo wese nzi uko uteye ntujye uyagira rwose murakaza neza abana banjye nari mbategereje ubundi mwatinze kwinjira muri uyu mujyi muri weekend igiye gutangira ari ikibazo mama mutubabare rwose twahuye na mbuteyaje toroheye muraho muraho yewe icyangombwa nuko muje murakaza neza muri sanga rwose ngaho nimwicare mwicare mumbwira aho imirimo igeze nimwicare ariko shehe n'akazi imana yanjye none abana ntibaricara ntacyo baranywa ntiturabakira barashonje ngo akazi wabaye ute kuko wavuze ko wifitiye amatsiko yandi makuru atarebana n'akazi ntonyeye ayahe makuru mama papa wawe niwe wambwiye ko wowe na Kabera mudufitiye inkuru nziza mwana wa niko bimeze rwose inkuru nziza turayibafitiye ariko nimwe muri buduhe nyine umwanya wo kuyibabwira mubyeyi se kagoyire ko hateguye ameza kandi ukaba wifuza ko abana bawe barya bitarahora tubanze tujye ku meza cyangwa urabanze urumva narya bikamanuka bitaramenya iyo nkuru Serema ntibishoboka rwose ubundi ushaka ko bababura amahoro umubwira ko umufitiye inkuru cyangwa surupurize icyo gihe ntatuza nibyo gusa se mw'abantu niyo atwite ntatuza ngo kuko aba afite amatsiko menshi cyane yo kumenya umwana asabya ariko noneho nawe ngaho uvuga kabe bwira mama rwose ese we wavuze ko nta kibazo gihari niki ko mwitana ba mwana ntimutubwire mu by'ukuri mpamvu mbwira shenge nkaba ari uvuga ni uko numva ntafite aho mpera rwose mvuga mfite byinshi ku mutima wanjye ku buryo numva nshobora kubivangavanga cyakora ndabanza nshimire mbashimire babyeyi kuko iyo atabamwe njyewe uhagaze ahangaha rwose sinzi aho mba ndi muri intumwa z'imana kuri njye muri abantu bafite igisobanuro gikomeye ku buzima bwanjye mbakesha kubaho mbakesha kuba uwo ndi we mbakesha sinzi uko nabivuga ibyo uvuze birahagije Kabera mwana wacu Kabera ntabwo zisoni
ntabwo nzi kuko zashirenge twavuganye ko nzaba umugabo sindire kandi koko nta mpamvu yo kurira nubwo bibaho ko umuntu arira kubera ibyishimo iyo bije rero bigakora ku mubabaro yagize ijambo rya mbere ryari ryo gushima mbabwira rwose ko nzasigasira umuco w'urukundo mwanyeretse nzagira ineza nk'uko mwayigiriye kabera rwose vuga ijambo dutegereje rwose iryo mutegereje nta rindi ni ijambo nabitse kuva ngeze hano kuko nahageze nkakirwa n'umukobwa mwiza akangirira neza iyi neza rero ibaye nziza ikanezeza uwayigiriwe ibyara urukundo hari ikindi si ubwo si ibyo mama hashize igihe nkubwiye ko hari umusore nkunda yego uwo musore nta wundi ni Kabera we Gashu kazi neza nari ngukumbuye nshuti yanjye hanyuma se hano ko wacecetse cyane we uri wenyine mpari njyenyine kandi na radiyo yandambiye ndayizimye nyogokuru wawe se yagiye he nari mu cyumba numva arambwiye ngo yigire mu isantere amakuru se Gashu ni meza sha utegereje ibisubizo by'amanota wihanganye cyangwa utihanganye umva mbitegereje ntihanganye kuko sinzanarindira umwaka wose nzahita nsaba umusaza wanjye nyishyurire kaminuza yigenga ubundi niga amategeko nibe nawe sha njyamenye ni ntanatsinda neza yanjye azarangirira humura uzatsinda neza izaba kuri umuhanga se ufite ubwoba bw'iki nuko ntakwiga ukiga nakumva nishimye mu mutima wanjye Gashu uzi ko hari ubwo ntekereza ubuzima bwawe nkumva nazabwandikaho igitabo humura uzigiza ba ndashaka kwiga amategeko nkajya mburanira abana b'imfubyi basigara mu miryango rwose bagatereranwa n'abagize imiryango yabo bagamije kubarya ibyo basigiye n'ababyeyi babo ni ukuri uzaburanira izo nzirakarengane zisira ibyago zitekururiye kuko nzi neza ko nta mwana n'umwe uza ku isi arahisemo kuzaba imfubyi kimwe n'uko nta mubyeyi wifuza gusiga umwana we muri aka kangaratete ubu noneho nje kukugisha inama izaba inama umutima umaze iminsi undya sha none ngira inama ubu nzajye muri gereza gusura mukamarume cyangwa nzabyihorere urashaka kujya gusura kanyine n'ibintu byose yagukoreye kugeza ubwo ashaka kukwica imana ikagutabara agapfa umuhungu we akaba afungiye kwikora mu nda ndabishaka pe sinkumva Gashu ahubwo siko numva ngomba gusaba na musaza wanjye tukajyana we kandi tugahana amarume akazi muri ya hoteli igiye kuzura ariko rwose ntakomeze kwandavurira inaha ngaha icyakora nyakurume we wapfa kumugirira impuhwe kuko mama atanga ubuhamya mu rukiko yavuze ko Kankindi yashatse kukwica cyera akamubuza ibyo bakeba ntiwabimenya icyo nshaka ni ukubohora umutima wanjye ndumva nshaka kujya muri gereza gusura uriya mukecuru rwose nkamubwira kandi ku mutima nkamubaza icyo mama yari yaramukoreye icyatumye twanga kuriye ubwo urashaka kumbwira ngo nanjye nzababarire mama imbabazi umuntu azitanga ku giti cy'abyumvikanye n'umutima nama we sinabiguhatira wowe ubwawe niwumva ni ngombwa uzamubabarire ariko inama nakugira nshuti yanjye ni ukwibuka ko mama bumwe mu buzima ntawe umusimbura ugaharanira kubana nawe neza ukimufite iryo jambo ni ubwa kabiri bimbwiye Gashu uzabitekerezeho mwibereye aho ntimuzibereye hariya ku isantere mwabana mwe habaye iki mukecuru habaye iki nyogoko ubigenze bite mufashwe n'inkongi y'umuriro nsize abantu bahururana ibitaka bahururana amazi ngo bayizimye ariko ikanga ikagurumana yego kumana rero ngo bategereje kizimyamwoto ya polisi ariko twizere ko nta muntu uhiriyemo ntawe da ngo shoferi yari yayisize ayifunze kandi amahirwe yari ihagaze hariya hirya hahandi hirya yo kwa Munyemana n'amazu menshi ahari yoo ko nyirayo ahuye n'akaga akaga kavugwa uhujije kwihukira mwana wa nta kibazo wowe igihe cyose wanshakira wemerewe kuza kundeba mama none se bimeze bite mwana wanjye ko ntacyumbwira kirebana n'iki mama ubukwe bwawe erega tugomba no kubimenyesha bene nyoko hakiri kare bagashaka ibyangombwa byo kubutaha utazabutaha ntazankira njye na Kamera turacyahuze mama dufite akazi kenshi tugomba kubanza gushyira hoteli ya papa mu buryo ubundi tugategura ubukwe bwacu tugafata ikiruhuko cy'amezi atatu turi ahantu twenyine na telefoni zitariho icyo re ejo nimba uzabyemera shenge we ni wowe na papa ndabashimiye bana banjye
nukuri kabera uriya yageze ahangaha mbanza kutamwumva neza ariko nabonye ko hari igihe umuntu wirukanye umugisha mu rugo wari wirukanye nyine utagira papuze kwizirika ku ijambo rye namusabye imbabazi kandi nizeye ko yambabariye uriya rero niba hariho umuntu kabera avuga ko yamugiriye neza niwe yego papa yaramufashije ariko we wamwigishije kugira uruhare mu bimukorerwa ntarakubwira ko yabifashe nabi se ni ukuri mama kandi iyo biba ikibazo kuri waba yarabimbwiye kuko ibyo mwumvikanye yabanje kubimpisha aho abimbwiriye ambwira nk'umuntu ubona ko wari uri mukuri gusa ari ukumwanga yaraje nsanga ari imfubyi ariko numvaga agomba kubona ibyo yakoreye kugira ngo atazaba ikigwari kandi rero numvaga ntashaka kukubonana nawe kuko nta kizere nari mufitiye njye rero ntimubona ariko ntunseke mama umurese nguseka mwana we umutima wanjye warafunguwe ese nkubwire ngo iki nabonye ari nk'umuntu nari ngeneye naramubuze anamaze iminsi mike hano cyamusa kiba cyahemukiye ndaza mbika ibitabo mu kabati usohoka niruka ndamukomangira agikingura naramuhobendarira niwe watekereje kuririra kandi mpari nta nubwo nari gutekereza kuri kubwira kandi kuva uwo munsi nakunze kabera mama urukundo mukunda ubu nirwo namukunze nkamukumbura namutekereza nkabura amahoro icyo gihe iyo umbwira ko umukunda umenya wari gutuma mwirukana hano nari mbizi cyane maze ndabihisha nawe ubwe ndabimuhisha ndwana no guhisha urukundo nkunda umuntu tutari mu rwego rumwe yigaga mu mashuri yisumbuye njye niga muri kaminuza nigana n'abasore bamwe bavuka mu miryango ikomeye abandi bafite imitungo barazwe n'iwabo ariko bose nkababona munsi ya kabera cya imana yaguhishuriye impano iri muri we y'ubwenge yo gukunda umurimo ikubaha buri wese urakoze mama ibyo nibyo namubonye kandi biragenda bigahura n'ibya papa wanjye neza niwe cyane kandi niwe cyitegererezo cy'umugabo nifuzaga ni ukuri narebaga papa buri gihe ko akunda gukora ko akunda abantu ko yubaha buri wese nkavuga ngo genda mu maratoma urakoze umwana we maze nkabwira imana mu mutima wanjye ntibizampa umugabo umeze nk'uwo yaguhaye igira hino nguhobere isenge mwana wanjye kandi nkubwire ko uzi ubwenge uzi guhitamo neza maze imana izabahire mwembi umutima mwiza yabahaye muzawuhorane iteka mwese mwacecetse se uvuga batarabona kabera mwana wanjye ngenda bashimiye cyane ko sinatekerezaga ko we na mushiki wawe mwafata umwanya wanyu ngo muze kundeba nta mpamvu yo kubika ibintu bibi mu mitima yacu kandi byiza bihari kubabara si ibintu byatworoheye ariko kugira ngo tubeho dutuje mu mitima yacu niko kubabarira tukanamenya icyo mwaduhuye kuko simbyumva rwose marume ko wagendaga iwacu mama akiriho ko wagiraga ikibazo kaza kumwitabaza kuki koko gusa nibuka ko hari icyo mwahoraga mupfa kumukira ko atashatse ngo aguheshe ishema ariko ntibyari gutuma utwanga bigeze naho duhemukira nta magambo nabona mvuga yanjye murabona aho ndi nukomeze uruhande rumwe ni pararisi kubona ibitotsi ni uguterwa imiti kuko igihe cyose mba mpanganye n'umwana wanjye atakambaza icyo namuhuye none se nawe mukamara umereka nkubaze ko nari umwana w'umukobwa muto iyo umbera umubyeyi sinari kukubera umwana bana bamwe ni mama mbasabye imbabazi ndabizi ko iyo tubabera ababyeyi mwari kutubera abana kandi beza ariko nyine isi inda nini ko twari abana imitungo ya mama muyifiteho uburenganzira iyo muyikoresha muturera byari kubatwara iki ni ukuri nta kindi cyabiduteye twumvaga ko muzakura mukabitwirukanamo ariko byarangiye twese tubibuze mwarabibuze nyine byarabihombeye ibindi bitezwa cyamunara ntabyo mufite natwe ntabyo dufite yewe yewe undi mu marembera ariko iminsi isigaje niyo kubwira abakiri bato ko kubaho neza ari ukwirinda guhemuka igihe cyose uhemukiye undi muntu ni ukuri ntacyo ugeraho ariko iyo ugize neza
ibyiza biza bigusanga cyane rwose. Mpabaho urugero rw'ababyeyi banyakiriye bakangirira neza. Kuva ngeze mu rugo rwabo ibyo batunze byatangiye kwiyongera. Umusaza Seremani rwose yanyakiriye afite igaraje imwe. Yandihiye amashuri ndangiza kwiga afite amagaraje atatu. Ntiyumva se yarakoze rwose. Bivuga ko iyo mutatugirira nabi ibyo mwatujije byari kuba bimaze kwikuba inshuro nyinshi cyane. N'umwana wanyu ukiri nimumbabarire rwose nsabye imbabazi tubyihorere. Ndabizi nzari ndava kuri iyi si ntaribabarira nanjye ubwanjye. Uzibabarire kuko twarakubabariye. Ariko uzima bw'umwana wanjye ntabwo azabugarura. Sinanura kubujije gushaka kwica umwana w'umukobwa kanyi. Oya Maru, mwitongana. Turi hano kugira ngo buri wese aruhuke mu mutima. Mubyeyi ni wewe wenyine ugomba kwibabarira, ubundi Imana ikakubabarira. Kandi igihe cyose utaribabarira, abaganga bazakuvurira ubusa. Bizakomeza umerure. Icyambere cyiza ni uko napfa nkava kuri iyi si. Gopfa. Urupfu se ruragushaka. Twakunze umunsi w'Imanika nk'uko. Disi we mubwira erega arababaye. Nashatse nabi. Iyo ushaka neza umugore utari umugome yari kungira inama yo kubakunda. Ariko iteka yashyiragamo urwango rwo kubanga, none se ubutwumvutse iki? Igihombo igihombo nyine. Igisi twashakaga ntibyaramye. Kugeza ubwo n'imodoka naburanaga na Berina yabiriye mu isantire bakayizimya bikanga kugeza igikongotse. Umwana twabyaye ari he? Ayiwe! Ntiyazuze ubugome bwawe wa mugore we. Erega Marume ubimenye. Ntawuramiriza ku gihema.